ahatori ni mu hano mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro, aho bita mu Itunda, mu rudu Itunda. Abazi hano kuri sitasiyo ya sanseta gikora aho bita ku Mucyo Kabeza, umanukira aho ngaho kuri iyo kaburimbo ya karitsiye. Izi nzu ni inzu ebyiri ziri jumere mu kibanza kimwe. Ni amakonoshi abiri zose mapangayi, izo nzu zombi bakaba bari gushakamo miliyoni 37 zombi uko ari ebyiri mu kibanza kimwe. Aho mubona ni parikingi izi mapangayi, izi nzu ziri jumere zikaba zigurishwa miliyoni 37. Rero niba abantu bashaka nk'inzu za bizinesi wasukigura inzu nk'iyingiyi, kuko inzu imwe irakodeshwa ibihumbi ijana na 500 ku kwezi. Kandi abapangayi barimo ni abamazemo igihe, ni ukuvuga ngo aho ibiciro bigeze bakabaye barabazamuye, ariko ubu ushyitse no kuri bavuyemo no kuri 200 ubona inzu hariya bijya munsi ya 200. Ariko kubera igihe bamaranye aracyafata ijana na 150, akaba yishaka muri miliyoni 37 ziri hariya mu Itunda. Izo konoshi ziri mu kibanza kimwe, ubu ubona ipiyaye ni imwe, ifite ubuso butatu burarenga, urumva inzu ebyiri ziri mu kibanza kimwe, kuko ni ahantu hanini kuko mu gikari ariyo amanex. Amanexe buri inzu igiye ifiteyo igikoni, dushe na tuwareti, n'imbere nayo ikagiramo ibyumba, ibyumba bibiri na saro na sala manje na dushe na tuwareti imbere. No hanze ikagirayo buri nzu igikoni, dushe na tuwarete buri nzu. Rero ni mu mudugudu wo muta mu Itunda i Kanombe, neza neza ari ya munsi y'ikibuga aho bita Kabeza, utaramanuka epfo za Rubirizi witwa turara hafi no mu bita mu Itunda niho inzu ziri. Ku bashaka rero kugira ngo babamamarize, dushaka ku murongo ukurikira 0 7 8 5 0 1 0 3 rimwe kabiri cyangwa 0 7 9 0 3 6 2 2 6 6. Izo nimero zose ziri kuri WhatsApp, ushobora kuzandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukaba wahamagara, cyangwa se ukandika Kiza Canaya, Kiza Real Estate, ukasacinga kuri YouTube aho ugira ngo ubone imari ziba zagiyeho. Aho ushobora gukora subscribe, urabizi bikorwa rimwe gusa, ubundi buri munsi ukajya ubona imari tuba twashyizeho. Ku munsi dushyiraho inzu zitagiye munsi y'eshanu ku rubuga nshyashya. Urumva rero ushaka inzu yo kugura wakoze subscribe hariya kuri Kiza Real Estate uhita ubona imari zagiyeho, nawe ushobora kubona inzu yo kugura. Cyangwa se waba ushaka kugira ngo bakwamamarize, nabwo uraduhamagara kuri wa murongo navuze haruguru, 0 7 8 5 3 12 cyangwa 0 7 9 0 6 6 2 2 6 6 2 tuba twanazishyizeho no kuri konti hepfo aho kuri kontenti, aho ushobora kuduhamagara tukaza kuri tele tugafata inzu ya gazi, niba ari ikibazo guhisha cyangwa inzu tugushyira ku rubuga, tukaramba amasezerano ujyana kampani tukagushakira umukiriya byihuse. Cyase nukira nawe ushaka imari nawe ni uko nguki abigenza. Rero twibanze ku mitungo itimukanwa irimo amazu n'ibibanza, ariko n'iyimukanwa irimo imodoka, amapikipiki, ama home furnitures, ibikoresho byo mu rugo cyangwa se byo mu biro, yaba ibishya cyangwa se ibya okazio. Ushaka kugira ngo bagushakire isoko ubifite cyangwa se ubikeneye ibyo kugura, unyubariza hano iwacu kuri Kiza Real Estate tukakugezaho imari iri, cyangwa se niba hari umukiriya ukeneye nabwo tukamuzana. Aha rero nabwira ko ari mu mujyi wa Kigali hano i Kanombe.
munsi y'ikibuga abantu bita muri katsi abantu bita mu Itunda uwo ni mu mudugudu rero niho twarebaga izi nzu ziri jimere ebyiri zigurishwa miliyoni 37 zombi bazitangira rimwe zombi ntabwo imwe bayiguha ziri mu kibanza kimwe piyayi n'imwe harurana ntihari ni Kigali hafi ntabwo ushobora kubura abakiriya bapangaye iyo ni parikingi ishobora parikamo imodoka ebyiri baparikamo imodoka ebyiri imodoka ebyiri ishobora kwinjiramo hari nta kibazo n'ahandi ku muhanda wa karitsiye inzu zirakoze zose nta makaro zose pafo langete zose apangaye buriya barimo no mu gikari niko utagiye ariko hariyo annexe buri nzu ifite igikoni dushe na toilette hamwe bashaka imari rero azabyungura izi ni sawa cyane kuko iyo ni view yaho ubwo nitegeye hakurya urayibona inzu abona ni neighborhood yaho murabona neza niho izo nzu ziri hari munsi y'ikibuga aho bita mu Itunda baramura hasi ubusobanuro wundi ni ukutwandikira ukoresheje YouTube aho usacinga kiza ariyo estate ariko ntiwagire gukora subscribe kandi ukayikora rimwe gusa ubwa kabiri busa nkaho bivuyemo rimwe riba rihagije kugira ngo ujye ufungura internet uhite ubona imari tuba twashyizeho umunsi ku munsi nakoze rero aha twari turi hari mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe mu kagari ka Rubirizi umudugudu w'Itunda mu Itunda aho bita mu Itunda niho twarebaga izi nzu zigurishirizwa hamwe miliyoni 37 ukaba wavugana na nyiraho harimo ibiganiro bikeya nakoze rero ya kampani ya Kizabi Estate nagaruka ciao ciao.